Showbiz News Rwanda. Muzirankoni Esther umubyeyi w'umuririmbyi Rukundo Christian wamaye nka Chris Izzo uherutse kwita Imana yasize avuze ko umuhungu we ari we mukuru mu muryango. Uyu mubyeyi rero yitabye Imana kuwa gatanu tariki ya 13 Kamena 2025 agwe mu bitaro bya Nyarugenge, akaba yashyinguye kuri uriya munsi mu irimbi ry'aba Islam i Nyamirambo. Kuri iki cyumweru tariki ya 15 Kamena 2025 abana be abo mu muryango, inshuti, abavandimwe, abanzi mu ngeri zinyuranye n'abandi bahuriye kuri Chris Hotel Ruyenzi mu muhango wo gusoza ikiriyo cy'umubyeyi wa Chris Izzo. Mbuze inshuti magara, umwe mu babyeyi babanye igihe kinini n'umubyeyi wa Chris Izzo, mu buhamya bwe yumvikanije ko yabuze inshuti magara mu buzima bwe. Yabwiye abana be ko uzamubera umwana mwiza bazabana mu mahoro nk'uko yarabanye na nyina wabo. Yabwiraga Chris Izzo ndetse n'abavandimwe be. Anyway, ukore subscribe kugira ngo utazagicikwa n'amakuru tuba tugenda tubagezaho imyidagaduro, ibiganiro by'imyidagaduro tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Uyu mubyeyi rero yakomeje agira ati muzambabare mugire umutima w'urukundo nk'uwo mama wanyu yagiraga. Yavuze ko mbere yuko mama wa Chris Izzo yitaba Imana yamuhamagaye amubwira ko akumbuye kongera kurarana ku buriri bumwe nawe. Yavuze ko icyo gihe yabyemeye maze aramusura ndetse yari kumwe n'umwuzukuru we witwa Isimbi. Ati twaricaye turaganira, mubaje impamvu yabihisemo, yambwiye ko ngo yumvisha umutima we ubimuhata. Ngo byageze saa 6 z'ijoro aricura, baraganira, bageze saa 9 z'ijoro yavuze ko nyuma y'iminsi 2 yamuvugisha ubwo yari gacura bwenge, amubwira ko atameze neza, yumva arwaye ashaka kujya kwa muganga. Umubyeyi rero avuga ko mama wa Chris Izzo yitabye Imana mu gihe yari yuriye moto agiye kumugemura. Ati nababajwe nuko yitabye Imana aribwo nari ngiye kumugemurira. Yavuze ko umuhungu we ari we wamumenyesheje inkuru yuko mama wa Chris Izzo yitabye Imana. Yavuze ko telefoni ye yahise yikubita hasi arumirwa, n'umusirikare waje aramwihanganisha maze amubwira gukomera. Asoza yagize ati mbuze inshuti y'inkoramutima, Imana imwakire mu bayo, agiye tukimukeneye ariko Imana yamukunze kuturusha, uzambabarira nzamubabarira. Mbuze byose mu buzima. Umwe mu muryango wa Chris Izzo yavuze ko mbere yuko umubyeyi we yitaba Imana yasize ababwiye ko umuhungu we ari we yasigiye inshingano zo kuba umukuru w'umuryango. Ati mbere yuko agenda arabitubwiye ati uwo nzasigira inkoni y'ubushumba n'uyu mugabo Chris Izzo. Mu ijambo ry'iminota 2 Chris Izzo wagizwe umukuru w'umuryango agaruka ku mubyeyi we yavuze ati mbuze inshuti y'ubuzima bwanjye kandi mbuze byose mu buzima. Yavuze ko yari inshuti n'umubyeyi we mu buryo bukomeye kandi azahora azirikana ibyo yamukoreye. Yashimiye umuryango wa Islam mu Rwanda wamutabaye muri ibi bihe ndetse n'abahanzi bagenzi be. Ashima abo ku ruhande rwa nyina ndetse n'abo ku ruhande rwa se n'abandi bamutabaye. Chris Izzo yavuze ko hari byinshi yanyuranyemo n'umubyeyi. Yabwiye ababanye n'umubyeyi we ko icyizere bamugiraga bakwiye no kukigira abana be kuko ntabwo bazigera bazatenguha. Mu magambo yagize ati tubuze inshuti kandi mbuze inshuti yanjye mu buzima, buze byose mu buzima. Buri wese azi icyo mama we avuze. Yavuze ko umubyeyi we yamwigiyeho byinshi. Ati ntabwo nzabatenguha kandi murakoze cyane. Gayo nguko rero iki cyari ikiriyo cy'umubyeyi wa Chris Izzo. Chris Izzo ari kumwe n'abo mu muryango we kuri iki cyumweru tariki ya 15 Kamena 2025 mu gusoza ikiriyo cy'umubyeyi. Ubu n'ubuhamwa bwagiye butangwa nyine bwagarutsweho cyane. Niyo mpamvu najya ngo nyine tubanze tubimenye nabyo dukomeze kwihanganisha kandi Chris Izzo tumubwiye tutikomera brad, komera ukomere cyane kabisa. Kubura umubyeyi ni ibintu bitoroshye. Niba barabuze umubyeyi nawe urabizi, uzi uburyo iyo swasiyo iba imezemo. Ku rundi ruhande n'ubundi nk'uko nabasezeranyije It's about Showbiz News Rwanda, n'amakuru abagenda avuga ku ba star banyu ku byamamare muzi. Uyu bitwa Bianca ni umunyamakuru, akaba ari umusista, umugore, umumama, umukobwa wo mu Rwanda nyine ukunzwe cyane. Rero nyuma y'iminsi mike yibwa imodoka, Bianca yatangaje ko iyo modoka yafatiwe mu karere ka Kamonyi. Icyakora yabonetse yangiritse kuko yari yagongeshwe. Mu ijoro ryo kuwa gatatu nibwo umunyamakuru wa SKFM akaba n'umwe mu bashyushya rugamba bagezweho bayoboye irori n'ibitaramo bikomeye mu Rwanda, Bianca yatangaje ko bamwibye imodoka. Kuri uyu rero mugoroba wo kuwa gatatu
nibwo imodoka yari yibwe ndetse ahita ajyana ikirego kuri RIB batangira gukurikirana irengero ryayo no gutangatanga ngo idasohoka mu gihugu. Nyuma rero y'umunsi umwe gusa yibwe, imodoka yaje kuboneka mu karere ka Kamonyi ahitwa Bishenyi urenze ku Ruyenzi ujya i Muhanga, gusa iboneka yangiritse kuko uwayitwaye yayigongeshe. Bianca yabwiye abanyamakuru ati imodoka narayibonye, RIB yasanze imodoka bayigongesheje bahita muri borudire. Uwayibye rero yayigongesheje arayangiza cyane, yavuze ko iyo modoka ye yagonze abanyonzi babiri ndetse nyiri ukuyiba ayikuramo battery anatwara urufunguzo rwayo hanyuma ayisiga muri borudire. Ati uwayibye yayigongesheje abanyonzi babiri, ubu imodoka iri mu garage bari kuyikora kugira ngo nyisubirane, yarangiritse cyane ayiba battery akuramo urufunguzo rw'imodoka maze arigenda. Ni ikibazo rero ariko ndashima Imana ko nayibonye, ubu bari kuyikora nikira nzongera gisubirane. Ntabwo rero wayibye arafatwa ngo atabwe muri yombi aryozwe ibyo yakoze, icyakora akaba yakekwa umukozi wa Bianca wo mu rugo ko ariwe waba wayibye. Ngaho nguko rero uko niko amakuru ahagaze imyidagaduro kuri uyu munsi. Mbahaye ikaze mwese mukurikira Showbiz News Rwanda. Mumeze mute muri hose agiye hatandukanye. Umuhanzi wo Rizagwira Floriye wamamaye nka ya mpano yongeye kugaragaza ko aryoye n'urukundo, ashyira ahagaragara amafoto ye yishimanye n'umukunzi we ndetse amwibutsa urwo amukunda. Hari amaze iminsi havugwa inkuru z'inguyu ya mpano ku bijyanye na video ngo aba ari gukora ibitesoni cyangwa se gusambana. Turashira duhuze izi nkuru zombi turebe ngo byifashe bite, ese ukuri nukuhe, ese kandi uyu mukunzi we niwe bari kumwe muri ari amashusho cyangwa se ari ukundi byagenze ko ari amashusho na yanyayo, ibyo koko byarabaye byanyabyo. Ibibazo byose bibaza rero n'andi makuru ukeneye kumenya y'imyidagaduro urasanga hano kuri Showbiz News Rwanda. Nitwa Flores, ariko tubwire izina ryawe, witwa nde, uherereye ndetse kandi wibuke gukanda subscribe kugira ngo utazajya ucikwa umunsi ku munsi n'amakuru tuba tugenda tubagezaho y'indobanure mu myidagaduro. Ahangaha ni wabo w'imyidagaduro buri munsi kabisa. It's a bird update, tubaha amakuru kabisa, kandi ufite igitekerezo n'inyunganizi wakitubwira muri comment. Uyu nguyu rero Floriye, aya mafoto yashyize hanze ni amafoto uyu nguyu yanyujije ku rubuga rwe rwa Instagram kuri iki cyumweru tariki ya 15 Kamena 2025. Ahangaha yagaragaza umukunzi we. Hari hashize igihe abantu bibaza ngo bafite amatsiko yo kumenya kubona umukunzi we ndetse bifuza kumenya ngo ese ya mpano afite umugore umeze ute, ese afite umukunzi umeze ute, kuko yagiye agaragara kenshi avuga ko afite umugore ndetse n'umwana. Rero mu butumwa ya mpano yaherekeresheje aya mafoto agira ati buri nkuru y'urukundo iba ari nziza ariko iyacu niyo nkunda, ndagukunda kuruta uko amagambo ashobora kubivuga. Nanone uze kutubwira muri comment, se uyu mukunzi wa ya mpano uramubona ute, uri kumubona gute, ni fresh, baraberanye, ni mwiza cyangwa se nta kirimo? Tubwire muri comment uko ubyumva. Ya mpano rero aherutse gutangariza abanyamakuru ba The Choice Live ko we n'umukunzi we mu minsi iri imbere bazibaruka imfura yabo. Aribyo nahoze mvuga nyine, burya abantu bibaza ngo umukunzi we ninde, ese kandi yaba koko afite umwana. Mu minsi ishize nibwo ya mpano nk'umwe mu bahanzi bari kuzamuka neza mu muziki w'u Rwanda yatangaje ko amaze igihe abana n'umukunzi we, kandi mu gihe kiri imbere azakora ubukwe agateranya inshuti n'imiryango ndetse bakabaha n'umugisha. Yongeye abisubiramo nanone inshuro nyinshi ndetse anaherera mu kiganiro yagiranye na MI Empire ndetse anongera kubyemerera Inyarwanda ndetse n'abandi banyamakuru ko ibyo yavuze atabeshyaga cyangwa se ngo abe agikinira. Ya mpano rero avuga ko yishimira kuba abana n'umukunzi we ndetse ko bimutera imbaraga mu rugendo rwe n'ubuzima bwo hanze y'umuziki. Ahishura ko impamvu yo gushaka umugore ari uko yari wenyine kandi agira irungu cyane. Ubwo rero yari mu kiganiro yagize ati uko iminsi izagishira uzagenda ubibona, biragoye kumva nsubiyemo ijambo ngo ndi umwana kandi ndimo ntegura undi mwana. Nishimira gukura, kuba umupapa ndetse no kwaguka. Agaruka rero kuba mubwiye ko ashobora kuba ashatse umugore akiri muto. Ya mpano avuga ko we yifuza kubyara akiri muto kugira ngo n'ubundi umwana we azamuha uburere akiri muto ndetse anatanga uburere bwiza nyine ku bana be akiri muto, kubera ko avuga yuko atakihanganira kubona ari kurera umwana we afite imyaka 60
icyo gihe ntabwo azaba gishobora kumuha uburere. Nimba ari nako nawe ubyumva nimba ushyigikiye ya mpano, ko ari byiza ko umuntu abyara hakiri kare kugira ngo arere umwana we neza hakiri kare, utubwire nanone muri comment igitekerezo cyawe uko bimeze. Mba nkeneye ibitekerezo byanyu, mba nkeneye ibitekerezo, tuvuge amakuru, ariko nanone menye ngo abantu turi kumwe tuba turi kumwe 5 kuri 5 ni bande, baherereye he, bitwa bande. Anyway, mu minsi iri imbere ngendo kujya nshyiraho n'uburyo twahuza tukareba tugacata nyine tugakora nka group, tukajya tunaboneramo amakuru tukamenyana abantu twese turi hose agiye atandukanye. Rero uyu nguyu ya mpano yongeye kubazwa niba ibyo yavuze yaraganiraga cyangwa se ariko kuri. Ya mpano yagize ati sinjya nshobora kubeshya, ati ibyo navuga ni ukuri kubera ko ndagenda nkura kandi abantu bababona ko nimba nkuze hari ikintu kigomba kuba kibigaragaza. Ntabwo ngiye nakihangana kuba nzabyara mfite imyaka 40 nkasanga umwana wanjye zagiye imyaka 10 ngiye mfite imyaka 50, kandi icyo gihe umwana yazagera mu gihe cy'ubujene we ufite 60 bakajya rero wakajya afata ubujene akabukopera ku bandi. Icyiza rero ni ukumwigisha ubwo bujene akaba ari wabukoperaho, kubera ko nta n'imico mibi yakwigiraho, uburyo waba ukora ibintu byawe na discipline bimeze neza cyane. Ya mpano rero ntabwo aratangaza igihe azakora ubukwe, ariko avuga ko niyo byaba mu ntangiriro z'umwaka utaha hari ibindi bizabanza n'ubundi bisanzwe bibanziza ubukwe, nko kujya ku murenge, gufata irembo n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Rero yahisemo kutagaragaza umukunzi we. Ya mpano yavuze ko niyo bamara gukora ubukwe atazigera amushyiraho igitutu cyo kujya ku mbuga nkoranyambaga, ahubwo we azabikora ku bushake bwe. Gusa icyo abona cyiza ni uko atajya ku mbuga nkoranyambaga, kubera ko namwe imbuga nkoranyambaga murazizi nta mutekano uhari. Hano ku mbuga nkoranyambaga kabisa murabizi ibintu biba bigoye, aho usanga niba baza umukunzi wawe bastalkinga icyo wakoze cyose, tugenda nyine tuvuga amakuru nyine tuba tugomba kuyabagezaho n'aba star, tuba tugomba kureba ibyo bakoze ubundi natwe nyine tukabigeza baba bashaka kumenya ubuzima bw'aba star. Ni nacyo dukora n'ubundi, turagenda tukareba aba star ni biki biri kubavugwaho, aba star babayeho ubuhe buzima, kugira ngo nyine tubwereke abantu babakunda, abantu baba bagenda babakurikira day by day, kandi namwe muri abo ngabo. Umuraperi rero Shizzo akarambitse umunyamakuru bita Tesi wakoraga ku Isango Star, ahita amwambika impeta. Nyuma yo kumwambika impeta bahita bakora n'ibirori by'ubukwe. Ni ibirori nyine by'ubukwe cyangwa se ibirori bibimburira ubukwe bya fiançailles. Umuraperi Shizzo rero yambitse impeta umunyamakuru Tesi nyuma y'igihe bivuga ko bari mu munyenga w'urukundo, ariko bagakomeza kubihisha. Kuri ubu Tesi wamamaye mu itangazamakuru mu Rwanda yagaragaje ko yamaze kwambika impeta y'urukundo n'umuraperi Shizzo usanzwe utuye muri Amerika. Isaba abantu bombi mvuze Shizzo Tesi urabazi? Nimba utabazi niko kanya kugira ngo bamenye, kubera ko n'abantu n'undi baba star bakunze kuvugwa cyane mu myidaduro, nabo nibindi byamamare ugomba kubuzi niba ukurikira nyine imyidaduro, niba ukurikira show busy wakagombye kubaza, ariko nimba utanabazi turaje tubivugeho. Uyu rero Shizzo yambitse impeta Tesi i Dubai, ayimwambikiye Dubai aho bakomereje kugira byiza, ndetse amakuru akaba avuga ko bageze kuri imyiteguro y'ubukwe. Inkuru rero urukundo rwa Tesi na Shizzo yatangiye kumenyekana mu mpera za 2024, nubwo icyo gihe batigeze berwa ngo babishyire mu itangazamakuru. Umunyamakuru Kayitesi Yvonne yitwa Kayitesi Yvonne wamenyekanye nka Tesi aherutse gusezera ku Isango Star, yaramaze imyaka 5. Ubwo rero nimba ukunda show busy, umuntu maze imyaka 5 akora ku Isango Star, ndakeka nta kuntu waba utamuzi. Avuga ko rero we yavugaga ko agiye gushyira imbaraga mu biganiro yatangije anyuza kuri chaîne ya YouTube, igitaga ikiganiro cyitwaga This and That, abinyujije ku mbuga nkoranyambaga akoresha. Tesi ntabwo yigeze avuga icyatumye asezera ku Isango Star, ariko ikigaragara cy'uko nyine yari agiye gutangira kwikorera. Yavuze ati mbabajwe no kubamenyesha ko nasezeye ku mwanya wo kumunyamakuru wa Isango Star nyuma y'imyaka 5, naje gufata icyemezo kingoye. Mu gihe nahamaze narakuze yabanjye ndetse no mu mwuga. Tesi rero watangiye itangazamakuru muri 2020 mu gihe cya COVID-19, aherutse kumvikana avuga ko yinjira mu mwuga atari yorohewe kuko yabanje kugeragereshwa ruswa
ishingiye ku gitsina maze aza kubisimbuka nguwo Tesi. Ibintu n'undi bikunze kubaho cyane cyane ku bakobwa. Rero umuhanzikazi Bwiza nawe ari mu bari bitabiriye ibirori by'umuraperi Shizzo yambikiyemo impeta y'urukundo Kayitesi Yvonne wamamaye nka Tesi. Bwiza rero na Tesi basanzwe ari inshuti z'akadasohoka. Ibirori byabereye mu mujyi wa Dubai kuri wa gatandatu tariki 14 Kamena 2025. Nyuma rero igiye bivugwa ko bari mu munyenga w'urukundo ariko bagakomeza kunyarabisha. Inkuru yaramukiye kumba nkoranyambaga mu gitondo cyo ku cyumweru tariki 15 na gatanu Kamena nyine nejo hashize ku cyumweru. Ni inkuru yuko Tesi wamamaye mu itangazamakuru mu Rwanda yamaze kwambika impeta y'urukundo n'umuraperi Shizzo usanzwe utuye muri Amerika. Nyuma rero yo gusangiza mukurikira ku rubuga rwa Instagram amafoto abereye ijisho aryoheye ijisho, Shizzo yakurikijeho ubutumwa bugira buti twabikoze. Yavuze yego kubuziraherezo nambitse impeta Tesi, buri nkuru y'urukundo yose ni nziza ariko iyacu niyo nkunda. Ingi bisangwa mu Bakorin igice cya 13 umurongo wa 4 hagati y'umurongo wa 4 na umurongo wa 7. Ano rero ari kuyingwishiza yakomeje agira ati kuva twahura bwa mbere nari mbizi ko nshaka kumarana ubuzima bwose nawe mukunzi, warakoze kumpitamo. Shizzo rero yashimye Imana yo yamugeneye Tesi nk'umufasha umukwiriye. Ati Imana yabikoze, warabikoze Mana kuzana umugore w'igikundiro mu buzima bwanjye. Tesi nawe ntiyatindiganije ahubwo yasangije amukurikira amafoto meza yambikwa impeta n'umukunzi we maze aherekesha amagambo agira ati mu maso yawe niho nabonye ubuzima bwanjye bw'iteka, ku buzima bw'urukundo n'ibyishimo, nkunda kugukunda buri munsi Papa T. Mu byamamare byakiranye yombi inkuru rero bakabifuriza ibyiza byinshi harimo umunyamakuru Bianca Nyambo, Jessica Brand Star, Club Kibonke, abanyamakuru bakoranye na Tesi ku Isango Star ndetse n'abandi benshi. Inkuru y'urukundo rwa Tesi na Shizzo yatangiye kumenyekana mu mpera za 2024 nubwo icyo gihe batigeze berura ngo babishyire mu itangazamakuru, bakomeza kugenda babihisha. Umunyamakuru rero Kayitesi Yvonne wamenyekanye nka Tesi aherutse guseza ku Isango Star nkuko nawe nabivuze. Rero uko nguko bimeze yatangiye 2020. Iby'ingenzi byo nabivuze n'ubwo nguwo rero niwe Tesi akaba yambitswe rero impeta y'urudashira cyangwa se impeta y'akaramata. Nyivuga kuri ibi ngibi hari uwo bita Odia Intore nawe yakorewe ibirori byo gusezera ubukumi. Odia Intore we n'umuhanzikazi uri mu bakunzwe mu njyana gakondo. Odia Intore yakorewe ibirori byo gusezera ku bukumi. Ni ibirori byabereye mu karere ka Kicukiro kuri iki cyumweru tariki 15 na 25 biteguwe n'inshuti ze za hafi hamwe n'abo umuryango we bagamije kumutera ingabo bitugu mu myiteguro y'ubukwe bwe buteganijwe mu minsi iri imbere. Ubwo rero yarahawe ijambo uyu muhanzikazi yavuze ko yanyuzwe n'urukundo yeretswe. Ati ndashimiye cyane ku rukundo mukomeje kunyereka, ndabashimiye kuko mukomeje kunshyigikira, Imana ibaho umugisha. Ibirori rero bibaye nyuma yuko mu minsi ishize umuryango w'umusore ugiye kumushaka uheruka kumusaba ndetse no gufata irembo umuryango nyine w'uyu musore. Odia Intore yambitswe impeta y'urukundo n'umukunzi we Kiza Kerry yayambitswe impeta ku itariki ya 5 Gashyantare 2025 nyuma y'imyaka 2 bari bamaze bakundana. Rero biteganijwe ko ubukwe bwabo buzatariki 26 Nyakanga 2025. Ngaho nguko rero ni Odia Intore, umuhanzi w'indirimbo gakondo kabisa. Nawe sinzi niba ari umuzi, niba utamuzi muzambwira nyine mbakore ikiganiro kirambuye tuvuge bututi tumureo tuvuge ngo ninde ni n'umuhanzi urimba neza. Anyway, ngenda bakundana cyane, nitwa Ferrizi, kore subscribe na follow kugira ngo utazagicikwa umunsi ku munsi n'amakuru tubagezaho ya show busy imyidagaduro hejuru. Showbiz News Rwanda.